ari arenze kandi umuso cyikivu akira nagatebe maze twicarireho aho twari turi nsate n'ikiganiro kizajya kinyibuza uko twahoyoka ndewe yewe nari ndi mutura uniyemeje gutembera izuba riranyica minyota iraga gucaza mbere y'amaso hakurya nashakaga kujya ngo ni igiti cyiza cyane niruka nagikagamo nakigeze iruhande nakigiye mu mashami unagira ku mbaga y'abantu gutuza ku mutima nyiraga ndiye indabyo mbona mbona ahagaze ahasoroma uturabyo maze kumufata mu ntoki ariko nawe zuba ryari ryamumenye umutwe azaga ntacyagiti yicara atazi ko nkiriho aho twari turi nzajya n'ikiganiro kizajya kinyibutsa kuko twahuyogame akimara yo kwicara tukareba mu mashami akinyibuka njye nihutiye kumanuka ndamushushe nirane wipande wa mukobwa we akinjye nitwa umutesi w'imana iguhaye aho twari turi nzajya n'ikiganiro kizajya kinyibutsa kuko twahuyoga mbere aho twari turi nzajya n'ikiganiro kizajya kinyibutsa kuko twahuyoga mbere Demos a ele.